Depite Gatabazi Jean Marie Vianney niwe wazamuye iki kibazo cy'uko Vatican idasaba imbabazi nk'urwego rufite abakristo bagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994. Abo barimo n'abihaye Imana. Iyi ntumwa ya rubanda yavuze ko nawe ari umukristo gatolika ariko akabaterwa intimba no kuba kiliziya gatolika idasaba imbabazi. Abepiskopi bo mu Rwanda baherutse gusabira abakristo bakoze genocide imbabazi babinyujije mu rwandiko bashyizeho umukono. Umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide Dr Jean Damascene Bizimana yasubije Depite Gatabazi ko byibuze abantu bakwiye gushima intambwe yatewe na kiliziya gatolika mu Rwanda. Ibi ariko ntibyanyuze Perezida Kagame wavuze ko basabye imbabazi babikoze mu izina ryabo. Byatumye umuvugizi wa kiliziya gatolika mu Rwanda Monsenyeri Filipo Rukamba afata ijambo kugira ngo asobanure nubwo ibyo yagarutseho biganisha ku gukura icyasha kuri kiliziya gatolika nk'urwego. Genocide ntabwo ari kiliziya gatolika yayiteguye. Genocide si kiliziya gatolika yatanze intwaro. Niyo mpamvu twasabiye imbabazi abantu bacu abakristu bakoze genocide, kandi twumvaga kuri twebwe bisa n'ibigarukiraho. Perezida Kagame ntiyanyuzwe n'ibi bisubizo. Yavuze ko n'ubundi kiliziya gatolika itakoze genocide ariko ko abayoboke bayo bayisize icyasha. Ashingiye ku kuba mu bindi bihugu abakristo cyangwa abihaye Imana barakoze ibyaha, umushumba wa kiliziya gatolika agasaba imbabazi ndetse kiliziya igatanga indishyi, Perezida Kagame yumva ko bigomba no gukorwa mu Rwanda. Umuntu azavuga azahaguruka akavuga ati nsabiye imbabazi kiliziya gatolika kubera ko yakoze genocide cyangwa yakoresheje abantu genocide, ntabwo ari byo. Ariko igihagurutsa papa akajya gusabira imbabazi ahantu runaka abantu bakoze icyaha ba institution, bitari institution ko ariyo yabatumye cyangwa ibyo birumvikana, ariko aho papa ajya kubisabira imbabazi noneho niyo yaba gusabira abo ngabo babikoze yabikoze n'ahanuze. Umukuru w'igihugu avuga ko nubwo akomeje kugaragara kwinangira ku buyobozi bwa Vatikani, icyaha cya genocide n'icyaha kidasaza kizakomeza kubakomanga no kugarukwaho. Abandi bitabiriye umushyikirano ku nshuro ya 14 basabye ko kiliziya gatolika yanafasha ubutabera kuko hari abakekwaho genocide yagiye ihishira. Ihuriro ry'imiryango iharanira inyungu z'abarokotse genocide yakorewe abatutsi Ibuka iherutse kuvuga ko ishaka kuganira na kiliziya gatolika ngo harebwe uko kiliziya yatanga indishyi. Peter Muyombano, Flash TV.